Amafaranga yo guhaha? Uhahira nde? Nese ndabwirwa. Ese ndawe n'iyanjye birafatanye. Yego kuba ntabwo ndi bwirwe, nshaka amafaranga yo guhaha. Amafaranga yatakaye. N'amafaranga ufite? Nayo. Vugishijwe n'amafaranga ufite? Nayo. Nese ubundi bibwirirwe? Nta mafaranga yo guhaha. Amafaranga nari nyafite nukuvuga ati. Kuramo nyine amafaranga yo guhaha, nese ubundi bibwirirwe? Rero kansara ameneka ntayakirimo. Ntabwo ibyo ngibyo ndi kubyumva, nshaka amafaranga yo guhaha. Amafaranga mfite. Nshaka amafaranga yo guhaha. Wagiye kuyakorera wowe? Reka nze njye kubibwira umugore. Umugore se uramuvuga? Ngiye kubivuga, ngiye adahita kwirukana. Urwaye abazimu, ngwino tuvugane. Nta kintu mvugana nawe, nshaka amafaranga yo guhaha. Ngiye ngwino tubivugane ariko ngwino. Reka adahita ngwino, ngwino tuvugane. Ntabyo ngaruka. Garuka hano. Ngiye kubibwira umugore reka adahita kwirukana. Ni wanyine amafaranga yo guhaha se? Bambwiye ko nta mafaranga ufite, urayakura hehe? Ngwino nyine tubyumvikane. Urayafite se? Ngwino hano tubivugane. Urayamba. Nyine ngwino tubanze tuvugane. Reka tuyambe. Ariko se ko namaze iminsi nta kazi mfite, aba nta kazi ndi kubona. Anze ndaje guhamagare. Ibyo ntabwo bindeba, icyo nshaka ni amafaranga yo guhaha. Nyine ihangane. Ntabyo nihangana mu mafaranga yo guhaha cyangwa mbibwire umugore wawe. Urashaka kunsenyera? Ibyo se birandeba, ntabwo bindeba. Ese nusenyera? Ibyo ntabwo bindeba, mu mafaranga yo guhaha nutayama ndabibwira umugore wawe. Mbabarira ariko nshaka. Nta mbabazi zirimo amafaranga yo guhaha, nese ubundi bibwirirwe. Wambabariye. Wereka ko amafaranga yo kurya ryari. Nyine ndayashaka. Ibyo ntabwo bindeba, nshaka amafaranga yo guhaha. Mbabarira, wambabarira. Nta mbabazi zirimo. Cyangwa mpaguke njye kubibwira umugore wawe. Uri amafaranga yo guhaha. Wambabariye. Nta mbabazi zirimo ndabivuga. Wambabariye. Yego ko mana yanjye. Ndabivuga mpa amafaranga cyangwa mbibwire umugore. Ibintu ni bibi. Wambabariye. Nta mbabazi zihari, mpa amafaranga. Nyine mfasha umbabarire. Uryama ubyuka ugenda, uryama ubyuka, mpa amafaranga. Wambabarire rya none. Nta mbabazi zihari, mpa amafaranga. Ibyo yihize byose umunsi umugore arabimenya none. Nyine mbabarira gusa. Oya, mpa amafaranga nyine. Ubwo wambabariye ko. Basibwe imbabazi zifite, wampa amafaranga yo guhaha. Nta mafaranga mfite pe, ntayo. Akantu mbabarire. Nese ubundi bubwirirwe. None se hano habaye iki kandi? None se sheri byagenze gute, ni ibiki byabaye hano? Sheri uyu ni umuntu uraje kwaka ubufasha, yarashonje kurya. Niyo mpamvu nyine yaramubonye aha ngaha. Umuntu uza kwaka ubufasha aza afite ijwi rirerire aha ngaha. Ngo ubufasha? Mpa amafaranga yo guhaha. Ubufasha njye uri umugabo mu rugo, amafaranga yo guhaha. Ibyo se ni ibiki? Nze ngo uhamagare mu kanya gatoya. Sheri ubundi ibi ni ibiki byabaye hano ubundi? Ibiki byabaye hano? Ko mba mbona hano mwateje akajagari karekare. Umva, nshaka ko munsobanurira. Ndagira ngo mubifashe yo guhaha we. Nshaka amafaranga yo guhaha. Amafaranga yo guhaha? Yo guhaha nyine. None si uyu ni umugabo wawe? Ni umugabo wanjye, ino sari ko ari umugabo wawe. Turamufatanyije. Turamusangiye. Niba wowe ntabwo numvise. Mumubwira kuki moye? Nari nzi ko ari Jeannette uri bubanze. Naye nkahita musubiza. Nanjye mvuge. Uri muntu wajya agace arimo. Ngaho ugiye guhaguruka mood. Ngo ubufasha? Ngo ubufasha, mpa amafaranga yo guhaha. Ngo ni nguki. Ntabitayeho n'icyo. Ngo ni nguki moye?